Tonge kugaruka mbere yanyu iki gitondo kiza, tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha. Ni Pasteur Serugendo Dismas. Tonge kugirwa ubuntu n'Imana yo kuba tuganira ku bw'ijambo ry'Imana. Imana yacu ni nziza bene data. Imana yacu ni ishobora byose. Imana iradukunda. Imana yakoze imirimo myinshi ku bwacu. Niyo mpamvu nate twemeye kwitanga, tuvuga ko buzima bwacu twihaye Imana, tuzakorera Uwiteka kugeza ku gupfa. Ari bintu twagiye turahira mbere y'Imana, ariko usanga nyuma y'imyaka ingahe abantu bakibagirwa. Ari amasezerano twagiranye na Kristo yo kwemera gupfa na Yesu no kuzukana nawe. Nize ko ari abantu bamwe batakibuka ayo masezerano ko bagiranye na Kristo. Kandi mu gihe turi hano ku isi, ni twebwe turinga ambasaderi ba Yesu hano ku isi. Turabavugizi ba Kristo. Ni twebwe tugomba kuba intangarugero ku ibyo yasize avuga. Ni twebwe tugomba kubaha amabwiriza y'Imana bene data, itorero rya Kristo. Ni twebwe tugomba kwanga icyaha n'igisana nacyo. Yesu yaje mu buryo bwo kwirukana abadayimoni. Yesu yaje mu buryo bwo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha. Yesu yaje mu buryo bwo kubohora abantu. Yesu yaje mu buryo bwo kubwira abantu kwihana ibyaha. Icyaha ntago ari ikintu tugomba gushira ku mwanya wa mbere. Icyaha ntago ari ikintu kigomba kumvikana tena mu itorero ry'Imana. Icyaha ntago kigomba kuba muri twebwe abantu tugerageza gukorera Imana. Byatubere byiza no mu miryango yacu, singomba tena agaragare mu icyaha. No mu gihugu cyacu singomba agaragare mu icyaha, kuko icyaha buri gihe cyose kigira ingaruka yacyo. Icyaha buri gihe cyose kiradutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ndukanezezwe mu ibyaha wowe wakijijwe. Ndukanezerwe ukora ibyaha wowe umuntu ukorera Imana. Icyaha kiradindiza abantu mu rugendo. Icyaha kituma abantu Imana itabishimiye. Icyaha kituma busabane bwacu n'Imana butabasha kubabwiza nguko bikwiriye. Ariko iminsi nasanze mbona isi yose bene data, isi yose yahagurukiye gukora ibyaha. Abantu babo ibintu byakorerwaga mu bwihisho, ariko iminsi birimo gukorwa mu mugaragaro. Abantu batagitinya kwicundi, umuntu dasigaye abona n'inyoni. Kera na muntu wicaga nyoni, ariko umuntu kwica mugenzi we asigaye abona ko ari bisanzwe. Oh, Yesu tufashe kandi tugirire neza. Ibyo sibyo Kristo yaje gushigikira hano ku isi. Yesu yaje kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwo kuva mu byaha, akatusigira itegeko rishati ni mukundane nguko nabakunze. Nabonye misi ishize uburyo umwaka ugenda ushirana nuko ibyaha bimaze kuba birimo kuzamuka tena mu zindi ntara. Misi ishize habayemo urugamba turwanya n'imyuka y'ubutinganyi. Mana tabara tabara, biragera ku rwego abakobwa babiri, abagabo babiri bakagirana amasezerano ati bagiye kubana mu buryo Imana itemeye. Ibyo bantu bararize, bantu barasenga, bantu baracyaha. Witeka birimo kugenda bigabanuka, ariko iyi minsi mu marezo sosiyo turimo kubona iki? Abakobwa beza, abakobwa basambana n'imbwa. Mubona ko ibyo bintu aho isigeze biriya bizanezeza Imana nyamaswa n'umuntu. Bamse bagaragaza gukora iki? Ari umuntu numvaga ku rusengero avuga ko gukosora Imana. Buryo Imana yakuremye nawe ushiramo kawe. Buryo Imana yaremye umuntu ku muntu niyo bagomba gushakana. Ibayemo sexe zitandukanye, ibayemo umuntu n'inyamaswa. Twirinde bene data mujinya w'Imana ku bantu bakora icyaha. Imanuka ifite burakari bukomeye. Cyaha ntago ari ikintu tugomba gushira ku mwanya wa mbere. Niyo mpamvu itoro mirimo yacu kurwanya icyaha. Abakozi b'Imana tugomba kurwanya icyaha. Turayirwana mu buhe buryo? Kwigisha ubutumwa bwiza no kusenga. Yesu atufashe kandi atugirire neza.
muzi ko ari ibibazo, ari ibyaha abasogokuruza bateshutse mu gihe cyabo, bakora ibyaha. Ibyo byatubereye ingarukana n'ubu ku buzima bwacu. Rubyiruko rw'iki gihe, mwebwe murimo kureba Misiri imbere, myaka yanyu iri imbere, ejo azaza yanyu, abana muzabyara ku isi, mu gihe murimo gukora ibyo bizira, mumenye ko ngaruka y'icyaha irakurikira abantu. Yesu atufashe kandi atugirire neza. Ni iminsi yo gutinya icyaha, nuko tugeze muri bihe by'ibibazo, bihe bw'ubukene, bihe navuga iki, bihe bimwe ubona bintu bigenda bihinduka ku manywa na nijoro, kirere cyarahindutse. Nibiye byo kwegera Imana, nibiye byo gushaka Imana, nibiye byo kufukamira Imana, nibiye byo gukorera Imana, nibiye byo gutunganyiriza Imana, ikareba igihugu cyacu ikatwishimira, ikareba umuryango wacu ikatwishimira, ikareba itorero ryacu Imana ikatwishimira. Na nuko iyi minsi bene data tube maso ku murimo w'Imana. Intumwa za Satani nazo zisigaye ziza kwihisha mu matorero, kandi imigambi yabo suko gukizwa, migambi yabo suko murimo w'Imana, batashaka ko murimo w'Imana ugenda imbere, mirimo yabo nukushaka kwangiza by'Imana. Yesu atushoboje mube maso ku murimo w'Imana. Badiakoni mube maso, abasenzi mube maso, bavuga butumwa tube maso, abanyempano mube maso, tushaka Imana tena kurushaho. Kuko migambi ya Satani nukutwangiza, migambi ya Satani nukutuma ko tuteshuke mu nshingano zacu twavuga Imana yaduhaye. Migambi ya Satani nugutuma butumwa bwiza, cyane cyane imisi ubona abantu batakibwiriza butumwa bwiza bwo kubwira abantu ingaruka y'icyaha. Cyaha ni kibi, wakora icyaha wishimisha unezererwa, ariko umenye nyuma yabyo ngaruka yabyo izana amarira n'akahinda, no kubaza gukomokaho bakahura n'ibibazo kubw'iyo ngaruka y'icyaha wakoze. Nuko mikorere y'Imana imeze. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Yesu atufashe. Mana yagiranye isezerano na Bisirayeli, bazatubera intagarugero, twigeho buzima bwa mibanire yabo n'Imana nguko yabaye. Mana ndagwe ikinishwa, Mana ndagwe igira ikintu kitu iki sentiment, Mana ndagwe igira iki ati kuko ni benshi, kuko ni beza, kuko nabanyabwenge. Ibyo byose nimba tufite, ibyo byose tugomba kubaha Imana no gucishwa bugufi ya mbere yayo. Tusuzuguye Imana natwe zadusuzuguza, tukojeje Imana isoni yo nayo zatukojeje isoni. Na Yesu yavuze uzangirira isoni imbere y'abantu, nanjye nzamugirira isoni imbere ya Data. Hagomba kuba mu bundi ubwenge bw'Imana, mu buryo bwo kwikorera, mu buryo bwo kwivuga, mu buryo bwo kwiyamiriza, mu buryo wahagaze ku murimo w'Imana. Ugomba kuba ntangarugero. Ntabwo ari wowe muntu uhagaze ku murimo w'Imana uzana icyaha mu rusengero, ntabwo ari wowe umuririmbyi uzana icyaha muri korari. Bifite ingaruka yabyo. Reka tumva amateka y'Abisirayeli. Turasoma igitabo cyo kubara. Igitabo cyo kubara igice cya mbere, igice cya 25 murongo wa mbere tumanuka hasi. Ijambo ry'Imana riratubwira iki? Umutwe w'ijambo ravuga Abisirayeli basenga ibigirwamana, Uwiteka arabahana. Abisirayeli basenga ibigirwamana, Uwiteka arabahana. Abisirayeli baguma ishitimu, abantu batangira gusambana n'abamoabukazi. Israeli baguma ishitimu, abantu batangira gusambana n'abamoabukazi, kuko babararikaga ngo baze mu inamba y'ibitambo by'Imana zabo. Abisirayeli bafanya na Bali, bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati teranya abatware b'abantu bose, umanike abakozi ibyo imbere y'Uwiteka ku zuba, kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi buve ku Bisirayeli. Mose arabwira abacamanza b'Abisirayeli ati umuntu wese muri mwe yice abo mu bandu be
bifatanye na Bali y'Ipeori. Umwe mu Bisirayeli araza azanira bene wabo umunyamediyanikazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli, baririra mu muryango w'ihema ry'ibonaniro. Fineyashi mwene Eliyazari wa Aroni umutambyi abibonye, ahaguruka hagati mu iteraniro, yenda icumu akurikira uwo Mwisirayeli mu ihema. Abahingukira bombi barapfa. Umugiga urashira mu Bisirayeli. Abishwe na mugiga iyo bari inzovu ebyiri n'ibihumbi 4. Uwiteka abwira Mose ati, Fineyashi mwenye Eliyazari wa Aroni mutambyi atumye uburakari bwanje buva ku Bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanje muri bo, agatuma ndarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanje. Yesu adufashe kandi atugire neza. Ayo niyo magambo y'Imana tugiye kuganira bene data iki gitondo kiza. Navuze ko Abisirayeli basenga ibigirwamana, Uwiteka arabahana, kuko ntago bari bakwiriye gusenga ibigirwamana. Bwoko Mana yatoranije mu mahanga y'icyo gihe, ati mwebwe muri ubwoko bwanjye natoranije. Mana yashaka kwigaragaza muri bo, ibaha amategeko, ibaha amabwiriza buryo bagomba kugendana nayo. Kandi umuntu wese w'Imana arumvira Imana, arubaha Imana, akaca bugufiya agenda nguko Imana ishaka. Tuzarebe bintu bimwe na bimwe hano ku isi. Buriya nasanze bwami bwo mu ijuru, nuko tutawugeraho turabusoma mu byanditswe, ariko bwami bwo mu ijuru buragerageza, ari bintu bimwe biba hano ku isi bigereranywa n'ubwami bwo mu ijuru. Mu Kristo tufate urugero hano ku isi. Umuntu witwa umuganga ugiye mu kigo runaka cyangwa hospital runaka, urasanga abaganga bose bafite amabwiriza n'amategeko bagenderamo. Mbere na mbere kimenyetso muboneramo imyenda, arambara myenda y'ikiganga. Umubonye wese ugomba kumenya ko uriya ni umuganga. Iriya ni kindu kimuranga. Tushaka usanga abaserikari barangwa n'imyenda y'igisirikari. Aho agiye yose ukabona ko uriya ni umuserikari. Ibyo nawe nicyo kindu kimuranga. Tufate abandi hano tubona le policier ku muhanda, nabo bafite umwenda umugaragariza ko ni police, afite burenganzira bwo kuguhagarika, afite burenganzira bwo gusaba ibyangombwa. Sasa natwe hano ku isi, mwanya Yesu Kristo yaratwamagaye tukaemera gupfana nawe no kuzuka naye, tumaze kuba abantu tufite ikimenyetso cyo kugaragazwa ko turabana b'Imana. Kandi abana b'Imana nibo bagendera mu mabwiriza y'Imana bene data. Abana b'Imana niyo bitondera amategeko y'Imana ku isi. Abana b'Imana tugomba kuba intangarugero. Abana b'Imana buri gihe cyose tushira ku mwanya wa mbere amabwiriza Yesu yatusigiye. Nimukundane nguko nabakunze. Kandi nimukundana, abisi bazamenya ko muri bande murabigishwa banje. Yesu atushoboje kandi atugirire neza. Ariko naje kusanga mwibi biye turimo, nuko abantu bamwe bafite uru rwitwazo. No, bibiye by'imberuka, Yesu yaravuze ko rukundo ruzakonja. None se ko tuzi ko bibiye by'imberuka mwanzi azaguruka atume rukundo rukonje, twemeye koko natwe dukonje mu buryo bw'urukundo rusenye murimo w'Imana, rwangize murimo w'Imana, cyangwa tugomba kuhaguruka tukarwana uwo mwanzi watuma wanga mweneso, watuma ufite ishari ku mweneso, watuma utishimye mweneso?
kuko mwene data uyu munsi nahabwa mugisha, menya ko ntago ashaka kwemerera ari inzara. Mwene so nimba afite imodoka yabura kuko halifte muvuye ku rusengero. Mugisha wa mugenzi wawe mu Kristo agomba kuwushimira, kuko ni yacu twese. Ntago yatunga imodoka muturanye ugize ikibazo nijoro ugenda umukomangira uvuge ko mwene pasiteri cyangwa se mwene data wamfasha umwana ararwaye, yange kukugeza kwa muganga. Yesu ashimwe kandi ahabwe icyubahiro. Hano ababisirayeli n'ubwoko Mana yatoranije mu zindi mahanga yo gushaka gukorana nabo cyangwa se ayigaragaze muri bo, yabahaye amabwiriza, yabahaye amategeko yo kugenderamo. Yesu ashimwe kandi ahabwe icyubahiro. Hano bakora ikintu kitwa icyaha mu byo Mana yakoraga iki, yarababujije ati ndimugakore gutyo na gutya, ndimugasambane. Ni mu mategeko 10 y'Imana, busambanye nawo miravugwa ko ndimugasambane. Buriya turabujijwe, ni kintu ku Bisirayeli yari itegeko rikomeye. Mana yarababujije ndimugakora iki cyaha. Muri urugendo rwabo bari bataragera no mu gihugu cy'isezerano, uwo muka urabaza urabajyamo. Mane babuza kwifatanya n'abanyamahanga, mane babuza kushaka abakobwa b'abanyamahanga. Kigiye kya sogokuruza wabo Aburahamu yabujije na Isaka muhungu we kujya kushaka mugeni mu banyamahanga. Yari ngitegeko ku Bisirayeli yo gushaka abakobwa b'abanyamahanga, gufatanya n'abanyamahanga, kuko barakorera ibigirwa Mana, ntago basenga Imana y'ukuri. Ejo nejo mufatanyije nabo basha kubajyana mu ibyo byabo, cyangwa mukateshuka mukakorera izo mana zabo. Yesu ashimwe. Yari itegeko bagenderamo, yari mabwiriza bari bahawe n'abakozi b'Imana bari babahagarariye mu icyo gihe. Ariko muri urwo rugendo bageze ahantu hitwa Ishitimu, abantu batangira gusambana n'abamohabukazi. Barihuza n'aba bamohabukazi muri urwo rugendo bageze Shitimu. Bamohabukazi bari abantu b'abanyamahanga batasenga Imana y'ukuri, batazi Imana y'ukuri. N'abantu bahoraga bari mu bintu byo guterekera, kuraguza, bakora ubusambanye mu mugaragaro, bakora ibibi byangwa mu maso y'Uwiteka. Aho ubwoko bwa Bisirayeli bwatoranijwe n'Imana bageze Ishitimu, bagwa mu cyaha cyo gukora ikizira hagati yabo n'aba bamohabukazi. Kandi Imana yarababujije, ni itegeko ry'Imana twavuze ko ndugasambane. Ngibi biye byacu ubona ubusambanye bubaye mu mugaragaro. Uriye ko n'abantu basi bavuge ko twagwa mu iki cyaha tubikore twebwe abantu ku bantu, ibayemo imbwa n'umuntu. Yesu Kristo atufashe kandi atugirire imbabazi. Aya bamohabukazi bagwa, Bisirayeli bagwa mu icyo cyaha. Umurongo wa 2 uratubwira iki? Kuko babararikaga ngo baze mu inamba y'ibitambo by'Imana zabo. Aba bamoabu batumiraga Abisirayeli mu gihe bafite iminsi mikuru yo gutambira ibyo bigirwamana byabo, bakatumira Abisirayeli. Abisirayeli nabo bakajya mu iyo mihango. Mwanya bagiye mu iyo mihango, na nuko mitego yabagamo nyinshi, igatuma Abisirayeli bagwa mu cyaha ciki cy'ubusambanyi. Ube wirinda, umenye ko ndi umukristo, nzahora ndiwe kugeza kugupfa kwanje. Hariho abantu barahiye gutyo mbere y'Imana, harimo n'abantu bibera mu gakiza batazi ibyo ari byo. Hariho abantu bibera mu gakiza gukora icyaha nta rubanza, gukora icyaha nta kintu na kimwe kimubwira. Ariko nimba itoro ry'Imana twagaze mu mbaraga z'Umwuka Wera, tutinya icyaha, tugendera mu mabwiriza y'Imana, tugakundana, tugasabirana, tugasangirana, nta macakubiri ishobora kuba mu bantu b'Imana. Bagenda bajya mu minsi mikuru yabo, bagezeyo na niyo bahuraga n'ibibazo, bagakora ibyo Imana yababujije. Abisirayeli bafatanya na Bali, bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Kwifatanya kwabo na Bali byongerezaga iki? Uburakari bw'Imana.
kuko muzarebe namwe muri ababyeyi, nimba wabujije abana bawe gukora ikintu runaka, mwanya abana bakoze icyo kintu wababujije, bikongereramo uburakari. Bamwe bafata ingoni, bamwe batanga ibihano kuhana abo bana. N'Imana yacu bene data, nimba Imana yavuze ko nditukibe, nditukice, nditukasambane, nditukabesherane, menya ko mwanya tukoze ibyo ngibyo, twebwe bwoko bwatoranijwe, burakari bw'Imana bugomba kuba muri twebwe. Niyo mpamvu tube maso, tusengere umurimo w'Imana, tusengere kuguma mu Mana, tusengere igihugu cyacu icyo cyaha kitinjiramo. Turimo kumva Dubai mu minsi buryo arimo kugaragazwamo busambanyi bw'abakobwa beza n'inyamaswa yitwimbwa. Kirazira koko, birababaza Imana. Yesu atushoboje. Uwiteka abwira Mose ati, mu ibyo byose mwanya bagiye kufatanya nabo bamuwabukazi, bakafukamira ibyo bigirwamana byabo, bukongeramo uburakari bw'Imana. Imana irabarakarira Abisirayeli. Haleluya. Kandi Imana turakariye, ibyago byinshi byatwinjirana. Imana irahamagara Mose kuko ari we muyobozi w'Abisirayeli. Uwiteka abwira Mose ati, teranya abatware b'abantu bose, umanike abakoze ibyo imbere y'Uwiteka ku zuba. Uwiteka abwira Mose ati, teranya abatware, hanyuma ufate b'abantu bakoze bafatanye n'abamohabukazi, ubamanike imbere y'Uwiteka ku zuba. Nguko tumeze mu aya masi, ntago bivuze isaha, ariko kuzuba bafata babandu bose bafatanije n'abamohabukazi, babateranya mbere y'amateraniro y'Abisirayeli kuzuba mbere y'Uwiteka. Mumane ha Mose iryo tegeko kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi buve ku Bisirayeli, kuko Mana yarabarakariye kandi umujinya ukomeye kubyo mirimo bakoze yo kufatanya n'abamohabukazi bagasambana nabo, kandi bari ubwoko bw'Imana batoranijwe, bagwa ku cyaha kandi Imana yababujije. Burakari bw'Imana burabamanukira. Navuze mwanya burakari bw'Imana bumanukiye ku bantu, no kubona umugisha biragoye, no gupfa mwanapfa kubera umujinya w'Uwiteka. Mana kuko ari nyiri imbabazi, ravuga Mose, toraniza abakuru b'Abisirayeli, mufate babandu bose bakoze icyo cyaha, mubashire mbere yanjye ku manwa y'ihangu, kubera uburakari bwanjye butabasha bubavemo. Mose abwira abacamanza b'Abisirayeli, Mose abwira abacamanza y'Abisirayeli ati, umuntu wese muri mwebwe yice abo mu bandu be bafatanye na Bali. Cyari igipimo. Ahamagara abacamanza bose Mose ati, sasa mwebwe abacamanza muzi icyo mugiye gukora, tugabanye burakari bw'Imana ku bwacu. Buri mundu mucamanza wese afate abantu bo mu muryango we cyangwa ubwoko bwe bakoranye n'abamohabukazi, abice hano mu mugaragaro, abo bandu baveho, abice. Buri mucamanza yica abo bandu, bizatuma burakari bw'Imana bugamanuka ku bwacu. Bakikora ibyo ngibyo, akibabwira ayo mabwiriza, ariko yari igipimo gikomeye kwica mwene wanyu ku mugaragaro gutyo, kubera ko yakoze icyaha, yakoze iby'Imana idashaka. Mu gihe iyi minsi ubona abantu barimo gushigikira abantu bakoze ibyaha ku murimo w'Imana, kuko ari mwene wabo, kuko ari inshuti ye, kuko ariyo bafitanye simbizi isano runaka. Ariko dutinye Uwiteka, bintu by'Imana nta bintu byo gukora iki bya sentiment. Nimba wahagarariye korari, wiyobore neza. Nimba uri umuvuga butumwa, bwiriza butumwa bwiza neza. Nimba uri umukozi w'Imana, yobora itorero ry'Imana neza, kuko mu gihe tushizemo bitakwiriye byatuberera natwe ingaruka mbere y'Imana. Kuko icyaha cyose tukora ku isi nuko abantu barimo kwinezeza, bavuga ko nzasaba Imana imbabazi, nzasaba Imana imbabazi. Bamwe bakavuga ko ninjya gupfa nzabasha kwihana. Wamenye umunsi wawe, wamenye isaha yawe, kandi tube tumenya icyaha cyose dukoze ngaruka yacyo kirahari. Cyane cyane abantu babikora mu bushake,
arabizi ko Mana iravuga ko nditukice, nditukibe, nditukasambane. Ajya gusambana ati nzaza gusaba Imana imbabazi. Ibyo byindu twirinde. Ariko mu ibyo biye bakiri hariya Mose yabwira buri mucamanza afate abantu biwabo bakoze icyo cyaha abice. Umwe mu Bisirayeli araza mwayo mwanya, umuhungu umwe mu Bisirayeli araza. Bibiliya iravuga ko araza azanira bene wabo umunyamowabukazi, nawe atabikoreye hakurya. We arazana mukobwa w'umunyamowabukazi amuzana mu ayo materaniro ya Bisirayeli. Amuzanye uwo muhabukazi, Imana irimo kubarakarira kubwe mu maso ya Mose no mu iteraniro rya Bisirayeli. Azana uwo mukobwa wa muhabukazi w'umunyamahanga, aramuzana ngwino tugende, wowe uzambere umufashe ndayakindi. Amuzana mbere ya Mose no mbere ya materaniro ya Bisirayeli. Akora iki? Baririra mu muryango w'ihema ry'ibonaniro. Amuzana bicara mbere y'umuryango w'ihema ry'ibonaniro. Iyi minsi twavuga ko ari urusengero. Mbere y'umuryango w'urusengero, umwe mu bwoko bwa Bisirayeli azana mukobwa w'umuhabukazi, bicara mbere y'umuryango w'ihema ry'ibonaniro, batangira kuryaho. Mbese ibyo Imana yavugaga, ibyo Mose yashize amategeko yo kuvuga ku bacamanza, buri mundu yice mwene wabo wakoze icyo cyaha, kubera tugabanyije burakari bw'Imana ku buzima bwacu. We azana mukobwa mu muhabukazi mbere ya Mose na mbere ya materaniro ya Bisirayeli, nguko Bibiliya tusobanuye, aza kwicara nawe mbere y'umuryango w'ihema ry'ibonaniro. Nimba bare bazanye impamba, batangira kurya ibyo kurya byabo hari. Ntabwo bafite, amaze kumenyera, harimo abantu bamenyereye Imana. Agakura icyaha hakurya akizana mu nzu y'Imana, agakura icyaha hakurya akayizana ahera h'Imana, akakora icyaha hakurya akaza gukora mu bikoresho by'Imana. Bene data, kuva na kera ahera h'Imana bandu bahindukaga umushitsi. Mundu yisuzumaga kwinjira mu nzu y'Imana, mundu yisuzumaga kuhagarara mbere y'Imana. Yesu atufashe kandi atugirire neza. N'abatambyi bonyine ku bwabo, nimba winjiraga ahera Imana utejejwe ukajya gutamba gitambo, basangaga yapfuye. Bamwe bashiraga kimenyetso cyo kumuzirika umugozi ku kuguru. Akinjira ahera Imana mwanya atakoze icyaha, yakora yo mirimo y'Imana neza. Ariko nimba yakoze icyaha, yagwaga hasi agapfa. Abari hanze bakamukurura kuwo mugozi, bakasora murambo we hanze. Sasa iyi minsi usanga ahera h'Imana twarahinduye ngisoko. Yesu atufashe kandi atugirire neza. N'isoko nawe isigaye ifite kahunda. Ushaka inyanya iba ku ruhande rwayo, karoti ku ruhande rwayo, isombe ku ruhande rwayo, byose ndago babivanga hamwe. Kiruta sasa ahera h'Imana, turebe buryo turimo gukorera umurimo ahera h'Imana, turebe buryo turimo kwinjira ahera h'Imana mu bibiye. Bibiliya iravuga ku murongo wa 7, hari umuntu witwaga Fineashi. Uyu Fineashi yari umuzukuru wa Aroni, yari umuzukuru wa Aroni umutambyi. Yari umuhungu wa Eliazari, mwene Eliazari wa Aroni mutambyi. Abibonye arahaguruka agati mu iteraniro, yenda icumu, akurikira uwo Mwisirayeli mu ihema. Yesu ashimwe. Uwo Mufineashi, buriya tuba muhamagaro, twese ndago tuba kimwe mu rusengero rw'Imana. Ari umuntu ubona icyaha kinjiye mu rusengero akabibona nuko bisanzwe. Ari undi umuntu wabona icyaha kinjiye akababazwa nacyo ku murimo w'Imana, cyane cyane korari, cyane cyane mu rusengero. Hari undi umuntu ubona icyaha kinjiye akagira mujinya w'Uwiteka kurusha abandi bose, akababazwa nayo icyo cyaha kinjiye cyangwa wakikoze. Fineashi naye mu bwoko bwa Bisirayeli abonye uyu musore w'Abisirayeli buryo yazanye mukobwa w'abamohabukazi, aza kuririra hariya mbere ya ihema y'ibonaniro. Fineashi arahaguruka, afata inkota, nta kindi kintu yakoze, aza afite umujinya,
hatuyutsa simbizi muri bibi abantu basige bavuga imvugo zitakwiriye tumujinga simbizi kunda abantu barimo kwamagara simbizi nawe nimba Finehashi nawe ku mutima yavuze uyu mujinga twinji atuzaniye ishano hano ahera himana atuzaniye icyaha ahera himana nimba ari kintu tushwa kwanga kurushaho ku buzima bwacu ni icyaha kandi ndago tukwiriye no gushima bakoze icyaha tumusige amavuta ku murimo w'Imana. Icyaha cy'umuntu umwe kishwa kuturimbuza, icyaha cy'umuntu umwe kiratudindiza, icyaha cy'umuntu umwe kituma tutabasha kugera Kanani. Yesu atufashe kandi atugirire neza. Kandi icyaha kirica bene data, tutinye icyaha itorero ry'Imana, dukorera Imana tuhinduka umushitsi, dukorera Imana tubaha amabwiriza ye. Ku murimo w'Imana n'umurimo mwiza, n'umurimo tuzabasha kuboneramo umugisha tukiri ku isi, n'umusumwe tujye mu bugingo, tubone ubugingo buhoraho. Ariko buryo turimo kuwukora mu imisi, turawukora gute? Turatinya icyaha cyangwa mirimo yacu no kuzana ibyaha mu nzu y'Imana? Finehashi arahaguruka n'inkota ye, araza asanga wa mu Isirayeli, aramukubita inkota, ayifata kubita nuriya mukobwa w'umumohabukazi. Bose bakora iki? Barapfa ako kanya. Ushaka kumbaza se buriya ntago bakoze icyaha aza kwica wundi mu marembo ya hema ry'ibonaniro? Yagize ifuwe kubw'umurimo w'Imana, yababajwe n'uwo muntu winjiza icyaha, bayikoreye hakurya y'abamoabukazi, ariko we akura mukobwa wabo amuzana n'ahera h'Imana, arabica. Yesu atufashe. Bibiliya iravuga ko mu ihema abahinguranya bombi barapfa, umugiga urashira mu bwoko bw'Abisirayeli. Ubona ko Mana yari yabahannye kubera icyo kibazo, icyo cyaha bakoze n'abamoabukazi, abateza umugiga. Ariko mu gihe Finehashi yishe uyu musore n'uyu mukobwa w'umumoabukazi, Bibiliya iratubwira iki? Umugiga urakora iki? Urashira. Cyaha kituteza ibyago byinshi, ariko tuko icyaha kituvuyemwo, Mana yakongera tena kutugarukaho, ibihano bikavaho. Murongo ukurikiraho, abishwe n'umugiga iyo bari inzovu, bari abantu bishwe n'iyo mugiga, cyagiye bakoze icyo cyaha. Bibiliya iratubwira ko bari inzovu 2 n'ibihumbi 4 by'abantu bapfuye. Inzovu 2 n'ibihumbi 4 nibo abantu bari bapfuye kubera ko bemeye gufatanya n'abamoabukazi, bagasambana nabo, bagapfukamira bigirwamana byabo. Mujinya w'Imana wabamanukiye, ibateza umugiga. Abantu bihumbi, inzovu 2 n'ibihumbi 4 barapfa, nibo bishwe n'ibyo. Ariko mwanya Finehashi yishe uriya mu Isirayeli wazanye umukobwa w'abamoabukazi, amwishe, Bibiliya iravuga mugiga urashira. Mana aho yari yicaye mu bwami bwo mu ijuru, mumva akakandusha nguntaka aka kajambo kuyu murongo wa 9 ukurikira, aho avuga ko Uwiteka abwira Mose ati, Mana birebye byo Finehashi yakoze. Navuze hano ushaka kumbaza se ko Finehashi yishe umuntu ntago yakoze icyaha, ariko Mana yarebye ibyo Finehashi yakoze. Bibiliya iratubwira, Uwiteka abwira Mose ati, Finehashi mwene Eliyazari wa Aroni mutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli. Finehashi ako kanya yatumye burakari bw'Imana buva ku Bisirayeli. Ku murongo wa 9, Uwiteka abwira Mose ati, Finehashi mwene Eliyazari wa Aroni mutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli. Kubera iki? Finehashi yagize ishaka ry'umurimo w'Imana, ababazwa n'icyaha bene wabo binjize ku murimo w'Imana, arayica uwo mu Isirayeli no mu Moabukazi. Abandi bashaka kumucira urubanza, ariko Imana yo iravuga ko ibyo Finehashi yakoze bitumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli, kuko Mana yari yabarakariye mu gihe bakoze icyaha.
iyi minsi ubona twebwe navuze ko turashigikira icyaha, tukareba icyaha ku murimo w'Imana, turatinya abantu kubabwira, tukareba icyaha ku murimo w'Imana tukayisiga amavuta, ariko cyaha kiradindiza abantu. Icyaha cyatumye benshi batagera Kanani, icyaha kitufungira umugisha. Umuntu mu rugendo rwa Bisirayeli, kandi nayo tushaka kuvuga ku muntu witwa nde uwo muntu, nibajwe izina ry'uyu mukozi w'Imana, nawe wakoze icyaha, ndaza kwibuka mbamenyesheje. Burakari bw'Imana buva ku Bisirayeli kubera icyo Finehasi yakoze, kandi Imana yari yabarakariye kubera icyaha bakoze, kuko yafuhiye. Imana irimo kubwira Mose, kuko yafuhiye ifuwe ryanjye muri bo. Oriyo ko Imana izirakare, Finehasi yatanze Imana ya kukwica kwe uwo Mwisirayeli no mu Mowabukazi, bituma ifuwe burakari bw'Imana buragabanuka. Buryo yari yabarakariye, buryo yagombaga kubamara, Imana iravuga ko Finehasi urakoze, kuko nawe nakubonye ko ufite ifuwe ku murimo wanjye. Yesu atushoboje kandi atugirire neza. Agatuma ndarimbuza Abisirayeli. Imana irimo kumuvugaho. Finehasi yatumye ko narimbuza Abisirayeli, kuko mugambi w'Imana kubw'iki cyaha Abisirayeli bari bakoze, mugambi w'Imana yarimo kubarimbura, kuko bakoze icyo yababujije, icyo gitemewe mu mategeko y'Imana. Navuze cyaha kirarimbura abantu. Imana yari yashaka kurimbura Abisirayeli, ariko kubwo Finehasi yagize iyo fuwe, bituma Imana itarimbuza abandi Abisirayeli nguko yivugiye hano. Yesu atushoboje kandi atugirire neza. Itorero ry'Imana, twebwe turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe byo kurindira kugaruka kwa Kristo. Ibi nibyo bihe byacu byo kuba maso, tukiyeza ku manywa na nijoro. Si ngombwa tena tube mu byaha, kuko abakoze ibyaha igihe cyabyo cyararangiye. Nta kuva na kera bakoraga ibyaha bagendaga bahura n'ingaruka y'ibyo byaha. Niyo mpamvu tutakwiriye kwishigikira murimo y'Imana icyaha cyakwinjiramo, cyangwa natwe ku giti cyacu tugomba kwirinda icyaha n'igisana nacyo. Kuko Finehasi yagize iyo fuwe ry'umurimo y'Imana, bituma Imana itarimbura Abisirayeli, bituma Imana ibakiza umugiga kubwa Finehasi, kuko yishe uwo Mwisirayeli wazanye Mowabukazi marembo y'urusengero rw'Uwiteka. Sasa mwibyo navuze, abantu bashobora kucirura, bashobora kuba bacuriye, bakoze iki, babonye ibyo Finehasi yakoze bakamucira urubanza, ariko Mana mu ijuru yanejejwe n'ibyo Finehasi yakoze, kuko Finehasi yagize iki, ifuwe ry'umurimo y'Imana. Yari afite ishaka ry'umurimo y'Imana. Yari umuntu umwe, yari mu batambyi, mu muryango w'abatambyi. Yari umuntu yarazi amabwiriza y'Imana, ibyo Imana bategekaga kutakora. Sasa abonye uwo Mwisirayeli kazi yazanye mukobwa w'Abamowabukazi, yararakara, arumva ababaye, fata inkota bombi abakuraho. Butuma Mana ikura mugiga ku Bisirayeli, bituma uburakari bw'Imana butakomeza kuba mu Bisirayeli, bituma Imana itarimbura Abisirayeli nguko yari yabigambiriye. Yesu atufashe kandi atushoboje, kandi Yesu atugirire neza bene data, kuko ari ikintu kitwa icyaha navuze. Icyaha bisi mu iminsi barimo gukora ibyaha bakanezeza mibiri yabo, ariko mumenye mu myaka iri imbere ingaruka y'icyo cyaha bizatugora. Ingaruka y'icyo cyaha bizatubera ingaruka ku miryango yacu. Ingaruka y'icyaha bizatuma tutabona ubugingo buhoraho. Ingaruka y'icyaha nicyatumye Imana irimbura Sodoma na Gomora. Ingaruka y'icyaha Sawuli yakuruwe ku ngoma. Reka tumve sasa umugisha Finehasi yaje kubona
urabona turakorera Imana mu imisi turarebana. Nabonye numvise buhamya ahantu abantu hafi 200 baguye kubw'icyaha cy'umuntu umwe yari umuyobozi w'itorero, kuko yakoze gutya nanjye reka nkore gutyo. Ariko suko bimeze, buri muntu ku murimo w'Imana abe maso. Twebwe tugomba kuberera maso murimo w'Imana, icyaha kitinjira murimo w'Imana, Satani atatwinjirana mu murimo w'Imana. Icyo kwanza mu itorero nicyo kingenzi, buri muntu aberera maso umurimo w'Imana, kuva kwa pasiteri kumanuka hasi. Twese tugomba kuberera maso murimo wa data, kandi mu gihe cyose ukoze murimo w'Imana neza uzahemberwa ibyo byiza, ariko ukoze nabi umenye ko nabyo uzahanirwa. Muri urugendo rwabo bw'Isirayeli ari umuntu witwa Akani, wowe nashatse kubabwira izina rye. Akani yakoze icyaha nawe, bajya ku rugamba, Imana babwira ko ibintu bazafata ku rugamba byose babizane ahera h'Imana, ariko we Akani arabifata, amafaranga, izahabu, myenda myiza, agenda mu ihema rye aracukura abishiramo arabihisha. Bagiye ku rugamba abantu barapfa, Abisirayeli baricwa n'abanzi babo. Yoshua ararira, yubamya mbere w'Iteka, abaza Imana impamvu. Imana iramubwira ko Abisirayeli bacumuye, niyo mpamvu. Haratise byagenze gute kandi twababwiye amabwiriza yo ku rugamba? Cyaha kikinjira, mu gihe cyayinjiye Mana ikura kuboko kwayo ku bantu. Mana ndagwishigikira abanyabyaha, Mana ndagwishigikira icyaha ku muntu. Bakora urufindo rugwa kwa muntu witwa Akani, kandi Yoshua yababajije, ninde se waba wakoze iki cyaha? Atubwire tukimenye. Bene data, mureke tufatanye amaboko tukore imirimo y'Imana twejejwe, tutinye icyaha. Ababyeyi mutinye icyaha, mirimo y'ababyeyi kera mu rusengero bo babereraga amaso murimo y'Imana, kuva mu gihe cya Kristo bafasha murimo y'Imana, basengera murimo y'Imana. Rubyiruko, mbaraga z'Imana, mbaraga z'umubiri mufite, ni ngomba mushushe urugamba ku murimo w'Imana. Mwimbaza Imana, muramye Imana, muvuge butumwa bwiza, mukoresha imbaraga Imana yabahaye. Ntabwo ari ibintu byo gukorera ibyaha mu rusengero. Akani rufindo rumugwaho, icyo Yoshua yategetse bajya mu ihema rye baracukura, babona ibyo bintu byose babizanye. Yoshua arategeka ati mumufate Akani n'umuryango we mubicisha amabuye. Wibye ni Akani, umugore we ndago yibye, abana be ndago bibye. Niwe wazaniye ibintu, niwe wagiye ku rugamba arabizana, ureko abijyane mu nzu y'Uwiteka. Niwe winangiye, niwe wanze kumvira Imana, ariko ngaruka y'icyaha yakoze byatumye apfa, yicisha n'umuryango we. Niyo mpamvu navuze tushaka gukora icyaha uyu munsi twinezeza, tushima, tubona ko nta wambonye, nta uzi ibyanjye, abahanuzi ndago bakirondora, ariko murondozi ukomeye ni Uwiteka, aratubona ku manywa na nijoro. Myaka 20 ishobora gushira, 10 ishobora gushira, myaka 5 ishobora gushira, ukagendera mu mahoro, ariko menye ngaruka y'icyaha utihaniye izagukurikira tu. Ngaruka y'icyaha, rubyiruko rw'iki gihe mwirinde icyaha, kuko ibyo murimo gukora bishobora kuzana ingaruka mu bana banyu, bishobora kuzana umugisha nimukora byiza ku bana banyu. Yesu atufashe kandi atugirire neza. Tumve sasa, turangirize ku uyu murongo wa 12. Tuyumve. Dore n'Imana ivuga ku murimo w'Imana, kuko Finehasi yagize ifuwe ku murimo w'Imana. Tumve umugisha wa Finehasi uko yabereye amaso murimo wa data, nguko twabivuze. Murongo wa 12. Dore muhaye isezerano ryanje ry'amahoro. Mana irivugira kwayo, ibwira Mose. Finehasi kuko yagize ifuwe ku murimo wanje akayiberera amaso, muhaye isezerano ry'amahoro. Mutinye isezerano riva ku Mana, isezerano ry'amahoro. Nta uzagukoraho, nta kizagukoraho, nta burwayi buzagukoraho, nta rupfu rutunguranye ruzagukoraho. Muhaye isezerano ry'amahoro.
uko jisho ry'Imana ryabonye Finehashi kuko yagize iki ishaka ku murimo w'Imana. Muhaye isezerano ry'amahoro, bizamubera hamwe n'umuryango we. Muziko tukoze ibyiza byatubera umugisha n'umuryango wacu, tukoze nayo bibi byatubera ingaruka n'umuryango wacu. Niyo mpamvu ngunda kubwira ababyeyi mukorera Imana neza, kuko Imana mivumo itazagarukira abana banyu, kuko giye dukoze icyaha ngaruka y'icyo cyaha kirakurikirana abana bacu. Mana isezeranya Finehashi isezerano ry'amahoro, rizamubera hamwe n'umuryango we. Isezerano ry'ubutambyi buhoraho, Mana muha isezerano ry'ubutambyi ko izaba kwa Finehashi n'umuryango we, kandi izahoraho nawe uzayikuraho, kuko yarwaniye Imana ye ishaka akahongerera Abisirayeli. Kuko Finehashi yarwaniye Imana ye ishaka akahongerera Abisirayeli. Niyo mpamvu muhaye isezerano ry'amahoro n'umuryango we, isezerano ry'ubutambyi buhoraho. Finehashi Mana imugirira neza hagati y'amateraniro, amuha isezerano ry'amahoro n'umuryango we, imuha isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yakoze iki? Kuko yarwaniye ishaka ku murimo w'Imana. Se twebwe imisi twagaze gute ku murimo w'Imana? Nawe wagaze gute ku murimo w'Imana? Cyane cyane abashumba bandi, ibyaha birimo kwinjira mu matorero, bakozi b'Imana bashaka kubimenya, bamwe baratinya. Mbivuze abantu bose bazagenda, mbivuze bizabagurikirana gutya, ariko cyaha ni icyaha bene data, kandi imbere y'Imana nta cyaha ntoya cyangwa se icyaha nini. Imisi abantu barimo kuzigereranya, uwasambanye, wibye, wishe niwe abanyabyaha, ariko urimo guteranya abantu abona ko nta cyaha kimurimo. Urimo kwanga mwene so ubona ko nta cyaha kirimo, ubesha abona ko nta cyaha kirimo. Yesu atufashe kandi atugirire neza. Nkunda kutanga urugero, ndavuga ko wibye miliyoni 10 n'umuntu wibye 200 bose nabajura mbere y'Imana. Wishe umwana wishe mundu mukuru bose nabicanye imbere y'Imana. Yesu nagaruka bari abantu batihaniye ntago buzabona ubwami bwo mu ijuru. Niyo mpamvu uyu munsi mwiza yari amagambo Mana yashatse ko tuganireho, tungere tubibutse abatubanjirije buryo bahuye n'ingaruka mu gihe bakoze icyaha. Mana ntago ihenda munyabyaha, Mana yanga icyaha. Abantu bamwe bakunda kuinezeza mu kikirisitu, bavuga ko Mana yanga icyaha igakunda nimba munyabyaha, sinzi nimba ruko. Mana yanga icyaha igakunda munyabyaha. Kubwanje nkunda gushyiraho akadomo. Mana ikubwiye ndukibe, uragenda ukiba, uragenda ugasambana, kandi bivuga ko ndugasambane. Se yakugira urukundo gute kandi urayibabaje? Umva hano ko Finehashi yabonye umugisha kubera iki? Yagize ishaka. Mana yari yababariye Abisirayeli ashaka kubarimbura, ariko kuko Finehashi yishe uwo mu Isirayeli no mu Mowabukazi, bituma burakari bw'Imana buva ku Bisirayeli. Gihe cyose tukoze icyaha, menya ko burakari bw'Imana buri kuri wowe. Niyo mpamvu ngusabye mwene data, ngugiriye nama, nimba uri mu iki gihugu cyacu, nimba uri hanze y'iki gihugu. Hari abantu benshi bavuye mu iki gihugu barabakristo, barabakozi b'Imana, ariko bageze hanze biyambura myenda y'iki Kristo, barafatanya n'abamohabukazi, barafatanya n'ababimeleki, kukufatanya nawe mu bigirwamana byabo, batakiyubaha Imana, batagikunda Imana. Wakoraga murimo w'Imana, warawuretse, wagiraga mutima mwiza ku bandi, ariko bu warahindutse. Niki cyakuhinduye? Uyu munsi Imana iravuga ko wigarukire. Uyu munsi Imana iravuga ko hagarara tena ku rufatiro rwawe. Yesu agufashe umenye ko cyaha ni icyaha mu rugo rwawe, irukana icyaha mu nzu y'Imana, irukana icyaha mu buzima bwawe, irukana icyaha mu kazi kawe. Ndukemere gufata ruswa, ngaruka yabyo birahari. Cyangwa ku bana bawe umenye ko cyose ukora ngaruka yacyo kirahari.
nimba wakoze ibyiza uzabona ibyiza, nimba wakoze ibibi menya ko ngaruka y'ibibi irahari. Yesu abafashe, nanjye nshoboje tuhindukire tugarukire umwami, tuhagarare ku munara nk'uko bikwiriye. Turagushimiye mukiza mwiza, urera kandi urakiranuka, urashoboye data, uratuzi, niwe waturemye mwami, kandi waremye muntu wa mbere Adamu na Eva umushyira mu busitani bwa Edeni. Ariko cyatumye uhindura mugambi wawe ubakura mu bustani ni kubera icyaha banze kukumvira Mana, ubasohora mu bustani. Kayini yica Abeli, nabyo byarakubabaje mwami Yesu Kristo, uza kurimbura isi mu gihe cya Noa. Kubera iki abisi bose bahindutse ababi bakora ibyaha, ariko mukiranutsi umwe wabonetse Noa, wamuhaye isezerano yo kubaka inguge. Nato tufashe mwami, utubabarire isi iranduye, mahanga iranduye, wezi isi, tunganya isi, busambanyi, ubugome, ububi, kutakundana, macakubiri, ubwicanyi kw'isi. Abantu benshi barahindukiye, bavuye mu bushaki bwawe, baretse umurimo wawe, arabavuye mu iki gihugu bajya mu bindi, baraba Kristo, ariko bageze aho bahinduka babi. Tubabarire, mahanga yose ubabarire, abazungu babarire, abirabura ubabarire, Afrika utweze, Europa uyeze, Amerika weze, ibyaha bikurweho nawe. Ambika tena abakozi bawe imbaraga, ishurirwa ry'ijambo, Mwuka Wera abyutsa abantu bawe, babwiriza ubutumwa bwiza, abantu wemeze mitima yabo, bacishe bugufiya, bakwemere ng'Imana niwo kuriye gufukamirwa, niwo kuriye gushimwa. Niyo mpamvu tusengera aya mahanga yose, abari mu bibazo, abari mu bigeragezo, nta rwitwazo. Abantu bafite ibibazo byinshi mu minsi, baritwaza ibibazo bafite. Utubabarire, utweze, dutunganye iby'abasokokuruza bakoze, iby'ababyeyi bacu bakoze, urubyiruko rw'ikigiye ibya barimo gukora, abakobwa bikigiye ibya barimo gukora. Mana ubabarire, Mana uweze, Mana utunganye abantu na nyamaswa bagakora ibizira. Mana utunganye ibyo byose, ubabarire, butinganye ku isi. Maraso yawe, maraso yawe, maraso yawe, berera amaso umurimo wawe, berera amaso itorero ryawe. Bakozi bo bambika imbaraga, abakristo bambika imbaraga, Mwuka wo gusenga, Mwuka wo gutinya icyaha, Mwuka wo kukwizera, Mwuka wo guca bugufiya. Twirukanye ibyaha mu gihugu cyacu, twirukanye ibyaha mu itorero, twirukanye ibyaha mu mazu yacu, twirukanye ibyaha mu miryango yacu. Mana utushigikire, uturinde, utuyobore, kandi utukomeze, utuwe mutima nka Fineyashi. Mu izina ryawe Yesu Kristo turagushimye, urakoze, uhabwa icyubahiro, kandi ukomeze iri jambo rigere ku buri muntu wese, rimuha amahoro, rimuha umugisha. Cyubahiro kibi cyawe, twongerera imbaraga n'ubutabazi, kubw'izina ryawe Yesu Kristo tugusabye, amen. Mana ibaho umugisha. Yari ijambo ry'Uwiteka. Icyaha si ikintu cyo gushigikira, kuko kifite ingaruka, kandi ingaruka ikomeye mu bibiye turimo. Tuzabura ubugingo, ndukamenyera icyaha uri mu murimo w'Imana, kuko turimo kurindira kugaruka kwa Kristo. Yesu nagaruka akatusanga mu bitakwiriye, tuzaba bande. Jambo ry'Imana twasomye misi ishize, si bose bavuga mana mana nibo bazajya mu bwami bwo mu ijuru, teretse wa wundi ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Reka tubahe nimero zacu, ushaka kutubaza, ushaka kuba ikindi kibazo cyangwa kutugirira inama, ni 0782439754. Murakoze. Witeka Mana yacu ibashoboje kandi bakomeze, musumwe tuzahurire mu bwami bwo mu ijuru. Amina.